Umugore ngiye nazana mu buzima bwanjye ni byose kuri njye, ndabyemera. Ni umugore tuje tugiye kubyarana, ni umugore ndyama ku ruhande, naba ndwaye akanzanira amazi, arwaye nkamujyana kwa muganga, turafatanya mu buzima busanzwe. Share zanjye zose naba mfite, percentage zose naba mfite nibye. Ubundi mutungo wanjye wose, ibyanjye byose ni iby'umugore wanjye rwose. None ukaba uhakana gusezerana Ariko gute? Wait bro, ndabimuhaye kandi mbihaye n'umutima wanjye wose, ariko iyo bigiye imbere y'amategeko tayari haba hagiyemo business rwadeya. Business sasa nibwo iba igiye gutangira. Ugafata ku Ubundi ibendera. Nibye kugeza umunsi azavuga ati: "Njyewe ntabwo nkigushaka." Icyo ako kantu murakumvishe? Ndi kubyumva. Umunsi arebetse kugenda rero, nzicara nk'umugabo mubwira ati: "Rero babe, urazi imyaka tumaranye." Kandi bro, bikava kuri njye, apana bijya, apana ibintu by'amategeko, kuko ibintu by'amategeko byo Kunyura kwa mudugudu. Mu isoko ni manipulation nyine bire bita. Urumva, muri relationship yanjye nashyizemo gitifu, nashyizemo umukuru w'umudugudu, nashyizemo mama we, nashyizemo papa we, nashyizemo ab'iwacu, nashyizemo mama wanjye. Ibyo zo fight zose rero njye ntabwo nzishaka. Hari n'igihe n'avoka azamo, hari n'igihe n'umwavoka azamo. N'ubundi atayari abavoka n'ubundi bazamo. Kubw'iyo mpamvu rero ndabiminimiza, njye ngasigarana n'umugore wanjye, tukizerana, nibye kandi nibyo n'umutima wanjye wose. Cyane.